ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu inyigisho yo ku munsi mukuru wa sensiyo murayigezwaho na padiri variste du kuzimana umusasirudoti wa diyosezi ya nyundo amasomo matagatifu turayasanga ahakurikira isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa cumi n'umwe isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa tewofili we mu gitabo cyanjye cya mbere nanditse ibyo yezu yakoze n'ibyo yigishije byose kuva mu ntangiriro kugera ubwo ajyanywe mu ijoro amaze guha intumwa yari yaritoreye amabwiriza ye abigirishije roho mutagatifu ni na bo yari yariyeretse nyuma y'ibabara arya ari muzima abihamya akoresheje ibimenyetso byinshi ni uko ababonekera mu minsi mirongo ine abaganirira iby'ingoma y'imana igihe yariho asangira nabo abategeka ko batazatiri mu kiyaruzaremo ahubwo ko bazahategerereza imana data yasezeranye arababwira ati ni nabyo mwanyumvanye ngo yohani yabatirishije amazi naho mwebwe muzabatirizwa muri roho mutagatifu nyuma y'iminsi mikeya nuko bakaba bateraniye hamwe maze baramubaza batinyagasani ubu se niho ugiye kubyutsa ingoma ya israel arabasubiza ati si mwebwe mugenewe kumenya ibihe n'amagingo data yageneye ubutegetsi bwe bwite ahubwo mugiye guhabwa imbaraga za roho mutagatifu uzabazamo bityo muzambera abahamya y'iheruza rimu muri yudeya yose no muri samariya ndetse no kugeza ku mpera z'isi amaze kuvuga atyo azamurwa mu ijoro bamureba maze igicu kiramukingiriza ntibongera kumubona uko bagahanze amaso hejuru yeza amaze kugenda babona abantu babiri bambaye imyambaro yererana bahagaze iruhande rwabo barababaza bati yemwe bagabo bigarireya ni iki kibahagaritse aho mureba mu ijoro Yezu uwo ubavanywemo akajyanwa mu ijuru, azaza nk'uko mubonye ajya mu ijuru. iryo ni ijambo ry'imana Zaburi iherekezo isomo rya mbere ntizabure na mirongo ine na karindwi mu dukomo mirongo ine na gatandatu imana izamutse bayiha impundu uhoraho aho azamutse avugirwa n'impanda miryango mwese ni mukome yombi musingize imana mu rwamu rw'ibyishimo kuko uhoraho umusumba byose ari ruterabwoba akaba umwami w'igihangange ku isi yose impano izamutse bayiha impundu uhoraho azamutse avugirwa n'impanda ni mucurangire uhoraho ni mucurange ni mucurangire umwami wacu ni mucurange kuko impano ariyo mwami w'isi yose ni mucurange mwimazeyo byamamaze uhoraho ni umwami ugenga amahanga imana itetse ku ntebe yayo yuje ubutungane imana izamutse bayiha impundu uhoraho hazamutse avugirwa n'impanda isomo rya kabiri turayisanga mu ibaruwa paul mutagatifu intumwa yandikiye abanyefezi umutwe wa mbere umurongo wa cumi na karindwi kugeza ku makumyabiri na gatatu isomo ryo mu ibaruwa mutagatifu paul intumwa yandikiye abanyefezi bavandimwe imana y'umwami wacu yezu ukirisitu iyo umubyeyi wuje ikuzo nibaho umutima w'ubwenge n'ubujijuke maze muyimenye rwose ubonye yamurikiye amaso y'umutima wanyu mugasobanukirwa n'ukwizera mukesha ubutorwe bwanyu n'ikuzo rihebuje muzigamiweho umurage hamwe na mugasobanukirwa kandi n'ububasha bwayo butagereranywa yadusesuyeho twebwe abemera izo mbaraga zitagira urugero njyana muri kirisitu igihe umuzuye mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo mu hejuru y'icyitwa igikomangoma igihangange ikinyabubasha n'ikinyabutegetsi cyose ndetse no hejuru y'irindi zina ryose ryashobora kuvugwa ubu no mu bihe bizaza ishyira rero byose munsi y'ibirenge bye kandi mbere ya byose mugira umutwe wa kiliziya ari yo mubiri n'umusendero w'imana ubwayo isendereyemo ku buryo bwose iryo ni ijambo ry'imana ivangiri ni ivangiri yanditswe na matayo umutwe wa makumyabiri n'umunani umurongo wa cumi na gatandatu kugeza ku wa makumyabiri amagambo yo mu ivangiri ntagatifu uko yanditswe na matayo muri icyo gihe abigishwa cumi n'umwe bajya mu ugarireya ku musozi yezu yari yarabarangiye bamubonye barapfukama bamwe ariko bashitikanya yezu arabegera arababwira ati nahawe ububasha bwose mu ijoro no ku isi nuko rero nimugende mwigisha amahanga yose mubabatize ku izina ry'imana data nta mwana roho mutagatifu mubatoze gukurikiza ibyo nabategetse byose dore kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira iyo nivanjire ntagati vuba isomo rya mbere ritangira nk'ibaruwa ryandikiwe uwitwa tewoferi tewoferi bivuga inshuti y'imana w'imana ikunda cyangwa ukunda imana tewoferi uyu avugwa ahantu habiri mu ntangiro y'ivangira yanditswe na ruka mu wa mbere umurongo wa gatatu no mu ntangiro y'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere umurongo wa mbere Umwanditsi iruka abwirijwe na romu mutagatifu arabanza kwibutsa teofiri igitabo cya mbere yanditse icyo gitabo ruka na teofiri bakiziranyeho icyo gihe aricyo atangiye ni igitabo cya kabiri tuzirikane kuri ibyo bitabo bibiri by'umwigishwa wa Yezu by'inshuti y'imana igitabo cya mbere ruka avuga ni ivangire yanditse ubwo yivugira ko gikubiyemo ibyo yezu yakoze kuva mu ntangiriro kugeza asubiye mu ijoro ntivangire ntagatifu uko yanditswe na ruka ni igitabo cy'ibyakozwe na yezu icyo cyararangiye cyaranditswe kirahari turagitunze kiradutunze igitabo cya kabiri gitangiye ni icy'ibyakozwe n'intumwa cyangwa mu yandi magambo igitabo cy'ibyakozwe n'abigishwa ba yezu ku bwaruhu mutagatifu ni igitabo cy'ubuhamya bw'abasomye icyambere nk'uko tubizi igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa gikubiyemo iby'intumwa zakoze ziyobowe na mutagatifu nyuma y'aho yezu asubiye mu ijoro ibi bitabo byombi birajyana kandi biruzuzanya icya mbere cyonyine ntigihagije hatabayeho icya kabiri icya kabiri cyonyine ntigishoboka hatariho icya mbere tugomba gusoma neza icya mbere kugira ngo twandike icya kabiri tugomba guhora twibuka ibiri mu cyambere mu ivanjiri nta ifu kugira ngo dushobore kwandika icya kabiri ubuhamya bwacu n'ibyo uroho mutagatifu adukoresha ibyo dusoma mu ivanjiri bigomba kuzurizwa mu buzima bwacu umwigishwa mwiza ni uwiga yigana umwigisha we tujye dusoma neza ariko tunandika neza twandike ibyacu twandikishe ubuzima bwacu kwandika mvuga su kwandikisha ikaramu ahubwo nukwandikisha imibereho yacu ya buri munsi igitabo cya mbere cy'inshuti y'imana niba ari uw'imana yandikiye iyo nshuti yayo igitabo cya kabiri ni igisubizo iyo nshuti y'imana itanga ukwandikiye uramusubiza igitabo cya mbere nibyo yezu yankoreye igitabo cya kabiri nibyo nkorera yezu umfashijwe na romu tagatifu muvandimwe wowe he wandika ugezehe usubiza urukundo rw'imana wandika iki handitswe iki mu byakozwe nawe mu bikorwa nawe abakubona abakubonye basoma iki ubuhamya bwawe ni ubuhe ivangiriya gatanu ni iyandikwa cyangwa izandikwa na buri mwigishwa ni ubuhamya bw’abatagatifu mu mateka ya kiliziya no muri iki gihe rero ubwo buhamya burakenewe nta nk'uri ubuhamya burakenewe buri munsi andika nibura umurongo umwe gahoro gahoro kizaba igitabo kinini buri munsi andika igikorwa cyiza umunsi ntukarenge ntacyo wanditse muri icyo gitabo cyawe niko gutegurira ijoro tuganamo icyo gitabo nicyo kizasomwa ku munsi w'urubanza icyo gitabo tu cyandikana na roho mutagatifu kuko ari nawe wabwirije abahanuzi ibyo bavuze n'ibyo banditse nibo babwirije ntumwe ibyo zakoze ni ngombwa kumutega amatwi cyane uyu munsi turahimbaza isubira mu ijoro rya yezu asensiyo twumvise mu masomo matagatifu uko byagenze uwo munsi hari ikintu gitangaje yezu arajya mu ijoro ariko akohereza abigishwa be munsi aramara kugenda abamarika bakaza gusa n'abamurura abigishwa bakomeje kureba ku ijoro banze gushingura ibirenge Kuki yezu atashyize intumwa ze ku bitugu ngo azizamukane bijyanire oya igihe cyazo cyo kujya mu ijoro ntikiragira yarakoze ntiyazijyana ahubwo arazitwoherereza zituzanira inkuru nziza yezu agiye mu ijoro ariko abigishwa be basigaye munsi batumwe munsi bo ntibarakura we yaranditse bo ntacyo barandika ntacyo barakora hari ikigero batarageraho ntibarapfa ngo bazuke kandi ntawe ubona imana atabanje gupfa abigishwa ntibarabasha gusa nabo mu ijoro ntibaranuga ntibaruzuze ibyangombwa abigishwa bagomba kuba basigaye kuko batari izitora ku isi ku mibiri yabo ku myumvire yabo ku mateka yabo ntibaramenye ururimi rwo mu ijoro ururimi rw'urukundo bagomba kubanza kwiga urwo rurimi bakarumenya neza ntibarasukurwa ntibarangizwa mu cyuhagiro ntibaramesa amakanzu yabo mu maraso ya ntama abigishwa bagomba gusubira mu mujyi mu isi kuko bakihafite ubutumwa bwabo kubaho kubabara gupfa no kuzuka hari imbaraga bakeneye imbaraga za roho mutagatifu umuhoza umuvugizi umuremyi ntibarinjira neza mu butatu butagatifu kuko batarahabwa roho mutagatifu abo bigishwa ntabandi nitwebwe turacyari n'akazi umwanya wacu uracyari mu isi haracyabura byinshi kugira ngo dutumbagire tujye mu ijoro dukore neza ubutumwa tuhafite twakirereho umutakakifa dufashe adutegure mu gihe na yezu ariho adutegurira imyanya mu ijoro kujya mu ijoro kwa yezu si ukwigendera ukujya mu ijoro kwa yezu nibwo buryo bwiza yabonye bwo kugumana natwe imana si iy'umwe si iy'igihe kimwe si iy'ahantu hamwe si n'iy'abantu bamwe igihe imana ibi ya twese ni uko iri mu ijoro ibyo ku isi abo ku isi nkuko tubizi twese ntitubigiraho uruhare rumwe kenshi byiharirwa na bamwe gusa n'ababyegereye n'abahiriwe nabyo abandi bakabibura yeza aragiye kugira ngo ye kwiharirwa nawe cumi n'umwe gusa ahubwo ajye mu mutima wa buri wese akwire ku isi hose abo uwa bose aragiye kugira ngo aduhe roho we roho udakumirwa roho utuyobora roho udukoreshe ibyiza yezu ntagifungiranye mu buryo runaka ahantu runaka hamwe na bake bamwihariye ni umukiza w'abantu bose hari ahirengeye aho ababona bose aho bamubona bose asensiyo ni ikimenyetso cyangwa ishusho ry'urukundo urukundo ni ukuhaba no kutahaba iyo bibaye ngombwa kugaragara no kutagaragara kubana no gukumburana urukundo ni impano ni ukwitanga asukugundirirwa gukunda asukugundira ahubwo ni no gushobora kuyigirayo kugira ubutwari bwo kugenda cyangwa kurekunda akagenda gukunda ni ugukumbura ufite byose udafite icyo akumbuye udafite uwo akumbuye ntabwo agikunda kandi utagikunda aba yarapfuye dukumbuye ijuru dushaka yezu turangamiye aho yarengeye dutumbiriye aho azaturuka dukumbuye kuzahura nawe amaso ku maso aturi hafi ariko none ari kure hari ibyo dufite ariko hari n'ibyo dutegereje dutegereje ihindukira rye mu ikuzo dutegereje kuzamusanga aho yicaye iburyo bwa se ikuzo rihoraho turi mu rugendo rugana mu mw'ijuru kuko twaremewe kuzajya mu mw'ijuru yeze aragiye ariko asize intumwa ze zigishidikanya ye nzu yarize asubira mw'ijuru abigishwe bagishidikanya ko yazutse nyamara abirenga aho akabohereza ni mwigisha amahanga yose biratangaje ubutumwa bukomeye bwo kwamamaza inkuru nziza busigiwe abanyabwoba n'abantu bagishidikanya ngo iki gitangaza cy'imana byose bizashoboka kubera ububasha bwa yezu na roho mutagatifu Yezu ati dore nahawe ububasha bwose mu ijoro no ku isi ngaho ni mugende amahanga yose dore ndi kumwe n'amwe iminsi yose kugeza ku ndunduro y'ibihe ijambo ry'imana ritwereka buri gihe rigaruka cyane kuri icyo kintu ko yezu yasigiye ubutumwa abantu baciye bugufi abanyantege nke ko nta na rimwe ya ari uko batsinze ikizamini buri gihe babaga batsinzwe si bo yizeye ahubwo ariyizeye muri bo azabyikorera muri bo nibamwemerera akabakoreramo niba ukunda kugaragariza ububasha bwe mu banyantege nke maze abatishoboye akabatera ubutwari ngo bamubere abahamya abigishwa ntibashidikanyaga gusa kuri yezu ahubwo cyane kuri bo ubwabo ese nzabishobora ngenyine nzahera he buriya butumwa nk'ubu yigendeye nagira nte niba ikibizambaho ejo nzamera nte mu gihe bagishidikanya Yezu ati yeza ntimugende mwamamaze inkuru nziza we ntashidikanya ko wabishobora kuzabishobora nagukoreramo yezu nta muntu aheba nta muntu ashidikanyaho nta muntu ajugunya nta muntu abona nta mumaro kuko imimaro yose niwe tuyikesha uwo yakoresha wese yakora byinshi icyo tubura kenshi ni ukwizeruwa twizeye ni ukwibwira ko adashoboye kudukoresha ibyo yaturemeye cyangwa yadutoreye yezu abwira buri wese ati narakwizeye ndakwizeye nawe uyizere nako nyizera bitume wiyizere nyemerera ngo ukoreshe umukristo ni umuntu ufite umutima mu ijoro n'ibirenge ku isi Yezu arashaka ko tuba mu isi n'ubwo turanga mu ijoro yaduhaye ubutumwa bwo kumutegurira mu isi mu gihe adutegurira mu ijoro aho tugana dutangira kuhategurira hano turi ijuru ritegurirwa ku isi tuhabiba ubwiza urukundo impuhwe amahoro n'ubutabera umukristo ni wa wundi ubana n'abandi mu isi ariko afite ubutumwa bwo kubereka ijuru ntabwo ari wa wundi uraramye gusa wibwira ko ijuru ari isi cyangwa ku isi ari ijuru umukristo usuhunge isi si uwihisha mu masengesho gusa si umunebwe wibwira ko gusenga byonyine bihagije uyu munsi yewe aratwohereza mu isi mu isi yose aradusohora mu nzozi mu bunebwe mu masengesho atagira ibikorwa nimuva ahangaha nimugende abantu barabategereje nimujye kumbera abahamya nimujye kwamamaza inkuru nziza ikindi ukujya mu ijoro Yezu bivuze ni uguhindura uburyo bwo kutwiyereka ngo natwe duhindure uburyo bwo kumubona ntitukimuboneshe amaso y'umubiri ariko ay'umutima wacu aramubona nibyo paburo mutagatifu asabira abantu ba efezi ati imana y'umwami wacu Yezu kirisitu nibaho umutima n’ubwenge n'ubujijuke maze muyimenye rwose ubonye yamurikiye amaso y'umutima wanyu mugasobanukirwa n'ukwizera mukesha ubutorwe bwanyu n'ikuzora ihebuje muzigamiwe aho umurage hamwe n'abatagatifujwe mugasobanukirwa kandi n'ububasha bwayo butagereranywa yadusesuyeho twebwe abemera kugira ngo tumenye imana n'ubutorwe bwacu dukeneye andi maso amaso y'umutima amurikiwe na roho mw'imana yezu ntiyagiye kure ahubwo yaje hafi kurushaho mbere bamubonaga imbere yabo ubu yimukiye mu mitima yabo ntabwo yagiye hirya y'ibicu ahubwo yavuye mu bicu aza mu buzima bwacu aba amara y'akabati mwitumbira mu bicu nimurebe mu mitima yanyu nimari nimurebe mu buzima bwanyu ari kumwe namwe mbere yezu yari ahantu hamwe afite imbibi ashobora gusonza kunanirwa ubu kuba ari mu ikuzo ry'imana bivuga ko ari hose yumva bose yisumbuye byose ari hafi ya bose ari mu bihe byose asensiyo rero aho kuyita yezu asubira mu ijuru umuntu ashobora no kuyita yezu yinjira mu mitima y'abigishwa be akenshi iyo amaso y'umubiri akanuye nta rubuga y'umutima atabona neza yezu uyihishe amaso y'umubiri kugira ngo tumuhugukire kurushaho tumuhugukira kurushaho mu mutuzo w'isengesho iyo twigijeyo ibiturangaza byose tuzi ukuntu muri iki gihe ari byinshi hahirwa gufunga amaso y'umubiri kugira ngo ahugukire kureba yeze umurimo kugira ngo ayo umutima we abone neza ntabwo kugumana na yeze mu mubiri we ari aribyo byari kuzatugirira akamaro kurusha ubu n'ubundi ngo bari bagishidikanya kandi amaze igihe abiyereka natwe duhindukize amaso nako tuyafungure tubone yezu turimo yezu ntari inyuma y'ibicu ari mu mitima yacu ari mu mitima Yezu ari mu ijoro yicaye iburyo bwa se icyo ijoro yivuze ni ubwo bubashabwe bye kwicara iburyo bw'imana bivuga kugira ububasha nk'ubwayo asensiyo ntabwo ari ukujya kure yabantu bantu ahubwo ni ukongera ububasha bwo kubakiza yezu ntiyicariye ahubwo ariho arubaka ingoma y'imana mu bantu kubwo ari umutagatifu. uyu munsi rero ni umunsi w'indi nsinzi ya yezu ariko ikaba ari n'insinzi yacu ni umunsi w'urukundo rw'imana kuri twebwe ni umunsi wacu ni umunsi uduhumuriza cyane aho kuturiza kuba yezu yarasubiye mu ijoro ariko yarabanje kuza ku isi yajyanyeyo kamere muntu yemeye kugiriye jya dukinguriye ijoro ubu kamere muntu iri mu ijoro muri batatu bagize ubutatu butagatifu umwe ni imana muntu ari we Yezu yezukristo nyuma y'urupfu rwacu niba twaramukunze tuzajya ku bana nawe ijoro ryabaye iry'abantu n'imana iry'imana n'abantu asensiyo ni umunsi uduha amezi asensiyo twigisha gukura mu buryo wo kumva imana no kubana nayo ''yezu ari kumwe natwe dukomeze tumusabe amurikire imitima yacu tumumenye tumubone tumubera abahamya'' yezu yasubiye mu ijoro ariko natwe niho tugana nyamara turijyamo gahoro gahoro tunyura muri iyi si mu ijoro ni ahisumbuye ni aharuta haturi ni aharuta ku isi kugira ngo tugere ahisumbuye dusabwa gukora ibyisumbuye kubaho ku buryo bwisumbuye ubusanzwe bwisumbuye ubwisi ishyira imbere dusumbuyeho ku bisanzwe mu isengesho mu bikorwa by'urukundo mu gusoma ijambo ry'imana mu guhabwa neza amasakaramenyo uko dusumburaho niko tuzamuka kugeza igihe tuzarenga ku bicu tukakirwa n'ubutatu butagatifu imana data na mwana na roho mutagatifu umwami wacu yezu uyasubiye iwe natwe twifuze kujyayo kuba nayo nawe tuzajya mu ijoro ntidushimishe imana tukanga ibyaha byose tukanga shitani tuzajya mu ijoro nitumera nka yezu tukemera ibyago byose uko yabyemeye tuzajya mu ijoro yezu umwami wacu yatuyoboye inzira izatugezayo tuzajya mu ijoro mariya turi abawe uzatwisohoreze mu bwami bwa yezu yezu kirisitu iteka na hose amin